hari ikintu abantu bajya bakunda kuvuga ngo bwira mugenzi ngo urasa nk'Imana ni terime bakoresha mu rusengero ntabwo umuntu asa n'Imana ahubwo umuntu asa na se wabo na sekuru na nyina umubyaye ahubwo biravuga ngo uko Yesu azasa niko tuzasa uko azasa niko tuzasa nibwo tumbwira ngo umuntu asa n'Imana akagira ubugome rewe ubugome abantu bagira hari imva eshatu z'abakozi b'Imana njya nkunda kuvuga imva ya mbere ni jipo ya kabiri ni amafaranga ya gatatu ni icyubahiro izo mva rero ntabwo nge nari guhura nazo kuko ndi mu buzima buciriritse waba udafite nicyo kurya sukabona ibyo jyana mu bagore hase kuki utabundi kuki utagize iyerekwa rya pasta mutese ukumva ko uzagira irya munuza Assia mutese se kubereke Assia sebe se umugore mwiza nubwo yagize ibyago uvuze mutese Assia ni mwiza nyine cyane buri imana itanga uko ishaka nese abagore bose bari muri urwanda nabahitinze nabahe bose nabarenze uki nyine wa munga ni mbabaze atari bo imana yanzaniye muri bukanyere kuri n'ukuri ya afite imico myiza n'imyifatire abereye profete byo kurabagirane no hehe usanga abantu bavuga ngo nihe habizera bazajya kuba akavuga ngo mwiju nihe wabo iki wabizera ariko ugasanga umuntu atinya urupfu impamvu abantu batinya imana ni iyi usare umuntu wese umubwira ati mbonye urupfu yaba ari umukire yaba ari umuntu umeze gute ahita atangira gusenga Imana akabwira ngo mana mfasha nahura n'uru rupfu impamvu abantu batinya Imana bayize hano yaravuze ngo ni Imana ishyira ikuzimu ikanashyira ibuntu ni Imana ikuraho ikanagumishaho ni Imana ikiza kandi ni Imana yica kandi kuko ibyo twarabibonye utangiye uvuga ati ngo nko gukubitwa warageze ukubitirwamo uyu murimo urakubitwa bakagusohora mu nzu ugahura n'ibigeragezo urumva bavuze yo kwishyura ariko kurya inkweti gatobo kukagenda n'amaguru bakavuga ati usenga iri he akavuga ati rakumwaje bakavuga turi ingegera abantu bagakwita ibintu byinshi Yes, reka nangire mbasuza ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza aho mwa muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize no gukomeza kugira ibihe byiza muri uku kwezi kuwa gatatu tugiye gutangira ndetse mbifurizamo kugira ngo muzagiremo ibyiza duhabwa n'Uwiteka cyangwa se ibyiza dukura ku Mana reka nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda mbabwire ngo turabakunda mwese kandi dukunda n'ibitekerezo muhora mutugezaho umunsi ku munsi yitwa Mwire Jason iri Maisha Entertainment ndi kumwe na prophet umeze ute bamwita Noheri turashimira imana turamahoro turakomeye amen amazina nitwa prophet byukura bagirane Noheri ndo musore mba mu gihugu cy'u Rwanda mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu yego muri Gasabo mbese nkunda gusenga nkunda imana n'abantu bayo umuntu ushobora kuba umbonye kuri uyu murongo wivuga butumwa yego mu Rwanda ndetse no mu mahanga Imana imuhe umugisha amen Imana imuhe umugisha kandi nange ndawakiriye wakirimo izina rya Yesu ukeneye kuwusabirwa amamagare kuri 0780052980 tumuheshe umugisha mu izina rya Yesu Yesu abaho umugisha murakoze twese hamwe nago turaza kuvuga amagambo menshi ubwo turatangira ku kazi ukora cyangwa turatangira kwivuga butumwa aho mu minsi yashize twize kumva urupfu rutunguranye rwa Pastor Theogene cyangwa se Inzahuke witabye Imana afite ibikorwa byinshi ndetse n'umuntu wakunzwe na benshi bitewe n'amagambo yuje kwigisha abantu cyangwa se yuje kwigisha abantu yuko ubuzima butarangirira ahantu hamwe ahubwo umuntu agomba gukora ibyiza mu gihe akiriho ndetse umuntu akazatabaruka ariko ari byo yakoze cyangwa se agomba kuzibukirwaho nawe uyu munsi uri muri uyu murimo utangiye ryari uyu murimo hashize igihe kitari gitoya nk'ukoze ariko nabutangiye 2010 ubwo rufite imyaka ingahe urabona nakuriye mu rugo rw'abantu babakijijwe babakoze b'Imana mu rugo rw'abatambyi urumva ni kera natangiye mfite imyaka nk'irindwi
kugeza urugendo rwanjye uyu munsi wa none ndacari mu murimo w'Imana sindateshwa ku nshingano zo kuba nakorera Imana cyangwa se navugira Imana. Kwa nsiri kuye murimo ubamo ibinaniza byinshi n'ibisitaza ubonaga ugeze usitariramo cyangwa ngo ucumuriremo. Ya bibamo hahandi usanga nyine uhura n'ibigeragezo. Cyane ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose. Amen. Urumva riri ibibazo n'ingorane ntisabura muri uyu murimo gukubitwa guhura n'ibibazo n'ibigeragezo cyane tugomba kugeragezwa tugahura n'ibibazo nk'ibyo kuko n'umwami wacu Yesu Kristo ni rwo yanyuzemo. Inyuze mu bibazo anyura mu gahinda anyura mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Urumva nanjye rero ariyo mpamvu nkubwira ngo ibibazo n'ibyabuze kuza n'ibigeragezo n'ibyaje ahubwo byaduhaye gukomera ku Mana ndetse biduha kugira ngo tu yuzaca njya nkunda kuvuga ngo yuzaca mu bikomeye yuzabukomeye uca Imana igucisha mu bikomeye. Yego. Ari uyu munsi ndi wuyo nguyo nuko naciye mu bintu bikomeye biruhije umutima kandi y'Imana ikubona inyungu zayo nabwe guhomba. Ugomba kugucisha mu bikomeye. Ugaca mu bikomeye ukabinyura. Kugira nawe uzabukomeye. Kugira ngo uzabukomeye kugira ngo uzakomeze abantu ntago wakomeza abantu udakomeye. Ntiwahumuriza abantu udahumurije. Utangiye uvuga ati ngo nko gukubitwa warigeze ukubitirwamo uyu murimo urakubitwa bakagusohora mu nzu ugahura n'ibigeragezo urumva bavuze kwishyura rika kurya imweti gatobo kukagenda n'amaguru bakavuga ati usenga irihe akavuga ati rakumwaje bakavuga turi ingegera abantu bagakwita ibintu byinshi bitewe na mind yabo ati yarasaza ati yarasaza ati yanza kaza ati mweskoro numuteka mutwe ibintu byinshi ari kimanika kurinda kugira ngo uzagere aho ugomba kugera nkuko abantu bagenda babira mu buzima bwacu bwa buri munsi no kuvuga ngo njya nkunda kubwira abantu ngo Imana nakura habi habi hashoboka Imana itakura umuntu n'ahantu heza hashoboka abako Imana itageze uyu umuntu uyu munsi wa none. Yego. Nkuko uzi ko habe ikintu cyitwa urupfu hakabaho n'ubuzima. Tanya nkunda kubwira abantu ngo namuntu uzatura nk'umusozi. Nawe rwose. Nawe n'ijambo riravuga ngo nimuguma muri nje amagambo yanjye akaguma muri mwebwe musaba icyo mushaka cyose muzagira gute muzagihabura. Eh muzakibona. Turashimira Yesu ubundi nyankunda kubwira abantu usanga ikintu abantu benshi muri iminsi. Yego. Ntabwo batinya Imana nako ntabwo bakunda Imana ahubwo barayitinya. Kubera iki? Impamvu abantu batinya Imana bayizi nk'Imana yica. Ese ko bayabonye Imana ngo yica abantu ngiki nibukunze ngira gutwara se bari bikwisha ubundi umva nkubwira ariko reka mbabwira abantu nabo uretse ko batagira ikintu cyitwa gutekereza cyane niba riravuga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane bizatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ariko ibi bintu tuvuga rimwe na rimwe usanga abantu bavuga ngo niyo habizera bazajya kuba akava ngo mwijuru niho iwabo iki wabizera ariko ugasanga umuntu atinya urupfu impamvu abantu batinya Imana ni iyi. Usare umuntu wese umubwiye ati mbonye urupfu yaba ari umukire yaba ari umuntu umeze gute ahita atangira gusenga Imana akabwira ngo Mana mfasha nahura n'uru rupfu. Impamvu abantu batinya Imana bayizi hano yaravuze ngo ni Imana ishyira ikuzimu ikanashyira ibuntu ni Imana ikuraho ikanagumishaho ni Imana ikiza kandi ni Imana yica kandi kuko ibyo twarabibonye ni Imana yatabaye Abisiraheli mu nyanja barambuka bambukira mu muhanda uciwe wa mwako kanyu umunsi umutse irangije yica farao n'ingabo ze bararohama batari Imana yica sikanakiza Imana ngo yigutwere rero ibikwishe. Yes. Imana ishaka guteza ikibazo igakemura ikindi kindi yafashe witwa Herode mu kubituruki abajozinyo agwaho ngaho ejo muri byakorene Nebukadinezari murabizi yaramubwiye ati Nebukadinezari kunsuzugura toka mu ishyamba ajya kurisha imyaka irindwi ibifasha umuntu witwa Goliyati. Goliyati byamubayeho ni amateka iyo umugabije Dawidi amuca igihanga rero iyi Imana yacu ni Imana itanga umugisha ni Imana itanga na Samusoni yashiswe n'umugore. Yes. Mu yandi magambo ni Imana yica ikanakiza ni Imana yica kandi ikanakiza byose hamwe cyane rwose mubisitaza bine nawe ubwo nibyeze uhura n'abagore bagiye bagushuka cyane cyane kwatangira kuri umusore urya ntago hari imva eshatu z'abakozi b'Imana njya nkunda kuvuga imva ya mbere ni ijipo ya kabiri ni amafaranga ya gatatu ni icyubahiro. Izo mva rero ntabwo njye nari guhura nazo kuko nari ndi mu buzima buciriritse waba udafite n'icyo kurya se ukabona ibyo ujyana mu bagore bariya bajya mu bagore ni umurengo ni umwijogonyoro uba wabafashe ni umwiryo ubwo se ubwo ubonye amafaranga bwo ntiwahinduka bwo ntabwo bikunda ubundi nkamubwira
ari ikintu abantu bajya bakunda kuvuga ngo bwira mugenzi ngo urasa nk'Imana ni terime bakoresha mu rusengero ntabwo umuntu asa n'Imana ahubwo umuntu asa na se wabo na sekuru na nyina umubyaye ahubwo biravuga ngo uko Yesu azasa niko tuzasa uko azasa niko tuzasa kuko narahishurwa na yerekano uko turasa nibirahishurwa cyane nigo tumbwira ngo umuntu asa n'Imana akagira ubugome rewe ubugome abantu bagira ukabara n'umuntu afite ubugome mu mutima w'iwe ukambira ngo uyu muntu nubwo afite ubugome bumeze gute ese satani we natera abantu akaba yashyiramo iyo mitima mibi kandi bakaje bana mubeshyira na buri mwe na rimwe abana bafite imitima itazigera ihinduka bameze nka farao dinangiye umutima njye nkunda kubwira abantu ngo ishyari ni ishuri ryanye mu muntu yiga gahita ahinduka umurozi kandi usanga rimwe na rimwe avuga ngo abakozi b'Imana ngo nk'abariya ngo babigira abahanuzi wowe ufite icyuma gipima agakiza k'umuntu cyangwa se gapima umwuka wera uri mu muntu njye nkunda kubwira abantu ngo mwebwe mutwaturo ngo tuzabona ishyano icyo nkundira Imana nuko itarya ruswa namwe bizarangira muri boye kandi nabo bazabona ngo ishyano rirenze niko birivuga ase muri iminsi njya kumva ngo umva umupasteri ngo yagushijwe ngo no kuba ngo yasamba nyuma umaze iminsi wumva ibya pastor Mutesi nanuza na pastor Claude umwe ni gute umuntu navuga ngo umupasteri ajya kuri kamera akavuga ngo vuga ngo twaryamanye ni dayimoni ni dayimoni ntabwo umuntu utanga igaburo ryera umuntu uhumuriza imitima y'abantu ngo reka kubeshya abantu ikamba igihe pastorori umuntu wambi wahere wimenye amavuta kuza kubwira rubanda cyangwa se kubwira abantu ngo vuga ko twaryamanye ntanyigisha irimo bwira abantu ibyururutse umutima babwire ko Yesu akiza babwire ko Yesu abohora unabibutse ko Yesu yica unabibutse ko Yesu yanga icyaha unabibutse ko Yesu akunda abanyabyari kakanga icyaha ubibutse umusaraba ubibutse imbaraga z'Imana ubwira abantu kuva mu byaha ubabwira ibibahindurira kuva mu byaha musigaye mvuga muri iminsi ufite ijambo rivuga ngo abantu ntabwo basigaye bareba icyicaye mu muntu ahubwo bareba ikimuhagaze hejuru kandi icyicaye mu muntu icyo cy'agaciro hanyuma mu mutima w'umuntu habamo ibintu bibiri habamo ikintu cyitwa umutima w'igice kimwe cy'ubugwaneza n'igitima n'umutima n'igice kimwe kirimo umutima w'ubugome niba wishe umuntu icyo ni cya gice nyine kimwe ugaragaje kamere y'abadayimoni niba ugira umuntu neza ugaragaje kamere y'ubumana ntabwo biriya bintu nk'abantu bashumba bimitswe bagakwiye kuza kuri YouTube cyangwa se kuri kamera ngo baze kubivuga birafasha icyo umuntu witwariye kanseri birafasha icyo umuntu wifitiye sida birafasha icyo umuntu witwariye umutima cyangwa wa birafasha icyo umuntu uri CH ariko numubwira ngo haracyari hibyiringiro ko ni giti cyatemwe cyakongera kigashibuka kikazana imizi toasted the mini forma ngo wini dry uyu muntu bizagenda gute azavuga tuzi kwa kiri hibyiringiro ko Yesu yamubuzima uzi kwa kiri hibyiringiro ko nakongera gukira ariko se kuza kumubwira ngo vuga ko twasambanye biramumarira iki nacyo byamumarira ibyo ngibyo ni twana bitindo gusa katubwira abantu ngo sukugwa buriya byo satani arakora sukugwa cyane nukugwa nyine kandi we akumva nk'inangiriro z'uruhara n'amasoso n'inangiriro z'umukristo ukijijwe akajya kugwa n'ibyaha cyangwa umuntu ejo akaza ukabona avuze ibintu ejo kumva arongera arigaruye ngo nari navangiwe ntabwo iyo abari Imana baba bavuganye ntabwo Imana ijya ivuga ngo navangiwe nk'ubu ngubu maze iminsi ndi kubwira abantu ariko bamwe ariko ngo se ngo wavangiwe mvangirwa gute se ndi umuntu nshaka kugira ngo none niyo story tuyijyamo neza umbwire uko byatangiye umuntu avangirwa kandi ari umukozi w'Imana maze iminsi mfite ijambo rivuga ngo aba bantu bagenda bavuga ngo emera ko twaryamanye n'abedomu n'abafilisiti bibiri iravuga muri zaburi y'ijana n'umunani ku murongo wa cumi hari ijambo rivuga ngo abamuwabo nibo gikarabiro cyanjye ariko abedomu ubu nzabakubita inkweto mu mutwe abo bazakubitwa inkweto rero abafilisitiya nzabishima hejuru hari ijambo rero muri bo bivuga ngo nzabarasa imana izabarasa bariya kuko bagaragara nk'isahabu n'impeta y'izahabu iri mu zuru ry'inguru aba bantu niko bibirivuga bibiravuga ngo ubibira mu mubiri azasarura kubora ubibira mu mwuka azasarura iki ibyugingo buhoraho nuko bimeze mu minsi yashize ari ikiganiro cyane nabonye uvuga kwireka uwagize cyangwa se ubuhanuzi ubwawe wifitiye cyangwa se wiyeretsweho buteye gute ni ukuvuga ngo ubuhanuzi mfite cyangwa se ubuhanuzi neretswe cyangwa se kuba nararose kurota n'ubunini ubuhanuzi niyereka umuntu aba yagiyemo bitewe n'ukuntu abanye n'Imana ngiye kubona mbona kandi ko gakwiriye kurira akwiriye kurira pe mbona marika umwami Imana araje amerije agatambaro k'umwera numva ijwi ryamye ngo umuhanagure hashize akanya mbona imeta iri kuzenguruka mu nzozi yego mbona imeta iri kuzenguruka hejuru noneho ya meta yegereza mikoro ya meta numva ijwi rirambwiye ngo ningere gute
ni nyimwambike nyimwambitse mbaza imana se mana ko nyimwambitse meze bite imana yamye ngo ngiye kumuhoza amara ngiye kumwubakira ndebye nsanga nanye ndi umusore icyo ni kimwe kabiri ndakijijwe gatatu sinsambana kane nta mwana ngira hanze gatanu nta nta jipo ya derira nigeze ubu urasambana mu buzima bwawe oya ntabwo nje bijyo bintu njya mbikora urukumva ntabwo ndi Samusoni ngo banyo ndariranye ngo shumusatsi yego icyo ni kimwe icyakabe Dawidi yarongoye abagore benshi cyane nge nanumwe ndarongora uri imanzi byongere ukozi w'Imana hanyuma re nsanga afite imico myiza nsanga ndi umuhanuzi nsanga ndasenga nsanga uri amubyeyi haramutse yujuje ibyo izo nzozi zanjye cyangwa se umunezero wanjye nta mugira umugore tukabana ko mbona ashaka kuba yabakuruta kandi mbona wowe ukiri mutoya ikibazo si imyaka ahubwo kuba uva ngo ndi umwana buri umuntu ugejeje imyaka y'ubukure leta y'u Rwanda yemerera kuba yashingira agasezerana 21 abakuze kandi iyo myaka ngenda yirengeje ahubwo uvuga ngo kubera ko turi muri Kristo Yesu agenda dusigiriza akanyere tugira neza bibira avuga ngo bazashisha bamere nk'imikindo mu gikari niyo mpamvu rero nkubwira ngo njyewe abadukurikiranye n'abantu nabonye barimo comment barimo baranuka abandi barimo barambwira ngo nirari ngo nta mafaranga ntabwo nyine amafaranga kuki mwumva ko Imana itamembe uyu mudamu narakoreye Imana ubundi yego kuki mwumva ko Imana itamumembe yego hari inkana ciye amabe ni gute mwumva ko nataba ataba madamu profete byukura bagirane no cyane ko ndi umukozi w'Imana ntese ngo beshye kuki abantu umva ko bakoze b'Imana bo bazashaka kuki atumva ko umugore nk'uri yagukwiriye kuki mutabizumva ndi umusore mwiza uvuga Imana neza ufite uburanga w'igikundiro w'igi dola mini for mango ngo ngira Imana kuki batabyumva ikibazo bafite ishyari kandi ishyari ni ishuri rya nyuma umuntu yiga gahita yinduka umurozi ahubwo Imana indi ndabedo murabura gushyikira umuhamagaro wanyu bwa ati Imana iri yere ku mwana w'umuhereza uri umugore w'inzobe zishyigikire n'ukuri uramukwiriye pe kimwumva Imana ikumpera umugisha cyera amen Imana ikumpera umugisha wowe ufite iyereko ni gute mwumva ko mu byukuri umugore nkwiza nkuri atankwiriye kubera iki mwumva ko Imana yamemba nabi narayikora abo sabazi mu bashya barimo mwese naryaje saho ngo ndabirukanye gahunda kuki abantu kandi batifuza ibyiza ku bandi batifuza ibyiza ku bandi bamwe baramvumira kugahera reka mbakurira inzira ku murima yego bibiliya iravuga muri zaburi ya 12 ku murongo waho wa gatandatu hari ijambo bivuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro amen no kubwo gusuhuza umutima k'umukene none aha ndahagurutse ni kuwiteka avuga ndashyira mu muhoro bacunira ingoni yego buse murajya heka Imana ihagurutse all is well byose ni byiza ni mureke nanjye when is well yego nyiriga Imana ikomeye bavuga all is well ihano baretse Imana ko byose ari byiza baretse Imana ikamye byiza nta buse ngo ufite ntabwo ubana n'ubumuka ntabwo kandi njewe ni gute Imana itagomba kugororera bareke Imana inyihera gafeyibi bareke kwirirwa barwana basa Imana ikwihere agafeyibi ni agaki nk'umwiza agapome Cyaramugore ni agapome pe ngabe Imana ikomeye ahubwo se ko atambuka abadayimoni bagahunga umuntu Imana izanyira mu nzozi n'igihe nasengeye ndi umuhanuzi niwe muntu wa mbere Imana yanyeretse mu nzozi yego ni ukuri kuva nasenga urumva ko bivuga ngo nawe ndi mukobwa urarota mu ntekerezo zawe oya pe nuri iki niwe nagira iri yerekwa ahubwo aho ararimo aranyumva namba barazashyigikira umuhamagaro ni ukuri pe kuko nabonye ari undi mugabo ushaka ko ngo bagiye gukorana ubukwe ubwo ni yaba yibeshye uwo ngo afite abadayimoni ahubwo kuko ngo arimo araza kwitambika umugambi w'Imana ku buzima bwanjye kandi ntibyakunda kandi wowe uba umaze kujya mu mavuta ngo iki nakubwiye ngo nyambabarira azashyigikira umuhamagaro wanjye nkorera Imana ntuje nyamuneka Noheli muri kumwumva profete Noheli iyerekwa yararigize kandi igomba kujya mu bikorwa nasomye ibitekerezo bitandukanye kuri iriya nkuru wakoze aho benshi baboze bavuga ngo uyu musore ngo avangiye ngo akiri muto uyu musore ngo atangiye ngo kugira ngo irari ngo uyu musore bavuze amagambo menshi agupfubya umuntu muzima n'umuntu agira irari irari nta muntu muzima utagira irari buri gira ribura wapfuye kuko ushobora kubona iyi modoka nziza ukavuga ati mbega imodoka nziza ukagira irari ryo kuzayitunga ushobora kubona inzu nziza ukagira irari Yesu umuntu utagira irari abaho kandi n'abagore bagira irari nabo ngabo bari kubivuga bafite irari niba ari kunyifuza barifuza umugore wundi ngo arifuza umugore ngo utamukwiriye ngo umurenze ngo ashaka ngo kwisumbukuruza ngo umurenze gute ndisimbukuruza gute ndi umuhanuzi w'Imana
ko ndi umuhanuzi gusoroma ngo uyu musumba ngo agomba kwihanganira ngo uyimutokoza umutoko reka nange mbabwire ngo mutego mutindi uteganyira wacyahagaze nibizabahira imana iri mu ruhande rwanje Dawidi yaravuze ngo nibutse iminsi ya kera ndambura iyiwiteka amaboko kuca abantu batumva ko imana yampemba ibyiza itamemba umugore nkuri hasa kuki utubundi kuki utagize iyerekwa rya pastor Mutesi ukumva ko uzagira rya munuza Assia Mutesi se kubereke Assia sebe se umugore mwiza nubwo yagize ibyago uvuze Mutesi Assia ni mwiza nyine cyane buri imana itanga uko ishaka nese abagore bose bari muri urwanda nabahitinze nabahe bose nabarenze kuki nyine wa munga ni mbabaze atari bo imana yanzaniye muri bo ikanyere kuri nukuri ya afite imico myiza n'imyifatire abereye profete byukura bagirane no hehe muri kumwe rwose foni nigendere kuko ndumva abantu muri comment ibyo barimo baravuga byose nta muntu ndi butuka nta n'uwo ndi bubwire ngo nguyintuka vuga y'Imana itazi cyo kuvuga buri wese arivugira ubuno he ni wavangiye koko mvangirwa gutese ariko kuki abantu bumva ko nyine nababajije kuki mwumva ko cyende ibaza uburyo uzahura na Assia rwose nkumva bikuncanga uburyo tuzahura Imana rwose usenga igomba gukora ibitangaza yego nyiringa b'Imana kandi yereko ryawe niritagaragara tuzakora iki ntabwo njewe ndi mwe muri babahanuzi bapfapfa bavuga ngo nibidakunda ngo nzaza ngo mvuge ngo navangiwe ngo nzaza mvuge ngo nihani inzozi nazi rwose zimaze igihe kigaragara bigeze mu gicuku umwami arota inzozi yego amaze kurota inzozi ngahamagara abantu bose babacura bwenge bazana ibitabo by'ubucura bwenge ngo baramusomera bigenda gute biranga habona numwe ngo habura numwe imana mu buzima bitotse ku bwa murodeka yicaga kwirembe ibwami yego kuki muva kwizi inzozi zitabima mu bundi kwizera nibisazi niba wumva ku imana yakwishyurira ideni rya banki ufite ry'amafaranga ahanyijwe na miliyoni ijana cyangwa amamiliyari yego nakazi ufite cyangwa se nibikorwa byawe ufite ubona atavamo ariko ukayishyura ni gute wumva ko Imana irashobora kujya muri umutima w'uyu mudamu ngo imuhembe noheri mbese ubu ukeneye kugororerwa cyane nakoreye Imana kuki utumva ko utahabwa amafaranga ugomba guhabwa umugore nka Assia amafaranga reka nkubwire ngo ubwiza bw'umugore cyangwa bw'umugabo bugaragarira ku mugabo buragaragarira ku mugore cyo abantu narasabaje ngo sindi umutinganye yego sindi nikiremba yego umusore ufite umubiri ufite ibice byose bikora yes eh nta burwayi mfite natuma natamugira madame ni gute ni iki gituma utamurongora nyine uko nta nakimwe aba bantu robwo barimo kuvuga ibindi bintu ngiye ndumva ntabanya nabo negereje kugira ngo bino bintu bisohore njewe ndi kubwira abantu sugutwika nta n'ibindi bintu nkeneye birenze abamwe bari kuvuga ngo uragira ngo ni umuhanzi ngo uragira ngo indirimbo ze zimenyekane ntabwo ari byo nyine nabyo nabibonye bavuga ngo pastor ngo bwarafunguye ngo nakiri ikintu bagiye kuvuga ngo we ngo yasetegura ngo agapuranka ngo kugira ngo nayo ngo amenyekane ahubwo Imana ishimwe ko yongo yafunguwe inahabye icyubahiro tunashimira leta yacu ko ari umubyeyi igira imbabazi tunashimira Imana yo mu ijuru kuko ikorera muri leta kandi igendera muri yo tunashimira cyane ko umubyeyi yongo atigeze yiteza abantu cyane ahubwo ari kugira guta agenda abanza aruhuka afata akanya ko kwitekereza ko Imana yamugira icyizere imugarura mu kibuga sibyo ishimwe ibyo ni ishimwe dushimiye Imana ko yakoreye muri leta yacu ikamugirira ikigongwe ariko ubundi abantu bari kwirwa bavuga ngo nateguye agatwiko na gatwiko nyeneye umuntu wakoze ibintu bikomeye bigahitinga bikagera ku isi mu Rwanda mu mahanga isi yose ikabimenya ni indirimbo yitwa Gorogota yego yonyine Yerushalayimu yaravuze ngo abumva ndirimba buri munsi bambaza impamvu nsubira mu magambo batese Gorigota ku musaraba niyo ndirimbo yonyine ugira nabwo ari ukubura inganzo cyangwa kubura amagambo ahubwo niyo ndirimbo ibinyuzu y'umutima amen ubundi abantu barike tuvuga umusaraba tuvuga kristo kristo wapfuye akazuka kandi kino abavuga ngo ndapfuye abari kumvuma abari kugira gute umuvumo udafite impamvu ntufata yego n'umugisha udafite impamvu ntufata kwa jina na yesu uramutse uvumye umuntu nta dena gufitiye atarakwibye ntacyo yagukoze ataraguhemukiye uyu muvumo nufata kabiri uramutse usabye umuntu umugisha ntacyo wamuhaye ntacyo yawukoreye n'uyu mugisha nufata kuko umugisha urakorerwa ntabwo umugisha bawutoragura nimba Imana ikubwira ngo mwana wanjye iyiriza ubusa ndagushaka tuganire ikwimye ibyo kurya by'uwo munsi irabikubujije iraguha umugisha wawukoreye uramutse aka kanyuma
unguriye fanta batakira fanta akavuga ngo Imana igumugisha urawukoreye umugisha urawubona umugisha uda ubusa rero umugisha watuye ku muntu ngo Imana igumugisha gutyo gusa umuntu yagukandagira abantu afite esa shimwe z'uburyarya murimo ngo Imana igumugisha wamubwiye ati Imana iguhereze nawe gukora nk'ibyo nkore cyangwa urame muki abantu afite esa shimwe z'uburyarya mure ku buryarya mure kagahinda n'impamvu muri kwandika comment imbi ni uburyarya mufite n'agahinda bwo kwerekana ko mutashyigikiriye rekwa ry'umuntu Amen ndumva byumvikana rero ubwo rero abavuga ko yereko wagize shaho ko arishingiye kuba waragize irari ubwo bavuga ibyo bashaka badasema badacoka abogera nze si cyabigambo totia kabisa abavuga yuko ngo wifuje umugore wundi ngo arebye umugore mwiza ngo ukitegererezo ngo uyu ngo afite ngirye ngo ashaka kwifuza umugore wundi abone bo bagire bate nibaceceke bareke Imana ikore Asonda si amwe mwahora n'umunsi numwe. Oya ntabwo turahora ngo tuganye. Ibaze rero nibe iyerekwa koko ari gomba kuzaba imamo mukahura tukabana murahuye. Cyane. Mana yanjye. Bantu sinzi ikibazo bafite. Abantu sinzi ikibazo bafite muvandimwe koko. Ariko reka nkubwire. Kuva na kera bahozeho. N'ubu bariho. Ruka 7:13 niho nakuye niho nese bifanisha. Ijambo riravuga ngo umwami Yesu amubonye aramubwira ngo wirira. Amugirira imbabazi aramubwira ngo don't cry. Kabiri hari ijambo riboneka mu byakozwe n'intumwa 28 ku murongo wa 6 bibiliya ibivuga hiki iravuga ngo babandi bategereza ko ari bupfa kindutse cyangwa kenyutse ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona nacyabaye bibiliya iravuga ngo tumaze gukira tumenye ko cyakirwa cyitwa merita ngo bene igihugu baducanira muriro turota nabasa ni barate aba bantu ntago bajya bemera ko wagira ibintu geraho kandi reka nkubwire iyo utazi iyo ujya ntabwo umenya iyo utazi iyo uva n'umenya niyo ujya nibandike njye mfite amakuru ko Imana izangerera neza izaguha umugore ugukwiriye nibwo mvuga ko ubundi Imana itampereza umudamu mwiza nkuri wa madamu Assia nka madamu Assia duzoze ikiganiro shaka ko ntaho dusenge unabisengera cyane unasengera abagore ngo abanyanga bagomeze banyanga bankunda gomeze bankunda tumusengere rwose tumusengere twagiye mana mu izina rya Yesu Imana ikomeye Imana y'amasezerano uvuga bikaba bategeka bigakomera nsenge y'abantu bose bari bateze amatwi izi televiziyo ngo bahe umugisha kandi data batwese turi mu ijuru ni nako dusenze ngo surura mutima wa madamu Assia umwemeze iyereko banyeretse kabiri nsengeye umuntu wese w'umukristo abatari abakristo nabo bagerere neza ndetse buri muntu wese mu ngeri zokwe ukwemera kwiwe bitewe n'ahasengera nawe umugerere neza kandi ukomeze utange umugisha mu bisate byombi yaba gisate cya sakra ndetse n'igisate kijyanye n'ivuga butumwa mu Rwanda no mu mahanga ukomeze kugira neza abantu babo ndetse nsengeye abantu bose baduteze amatwi abari mu Burayi mu migabane igitandukanye baho umugisha urakoze rero kuri Imana ikomeze kunshyigikira ibanye nanjye mu rugendo rwanjye ntuzasiga n'uzamana mu izina rya Yesu amen.